yerekeza i Moscow hanyuma agenda aganira n'umwana mu ndege ubwo nyine nibyo bikubiye muri iyo story hari amakuru menshi yagiye amugezaho amusobanurira icyo life ari cyo agaruka kuri kintu cya 3 C's agaruka kuri choice ya bihuza na chance bihuza na change hanyuma inkuru kubiye muri numvise ari inkuru ishobora kudufasha natwe mu buzima bwacu bwa buri munsi navuganireka nyi develope ubundi tuyisangiza abakurikira isango star bibaye byiza ndumva twabonza tukayumva ubundi tukagaruka mukanya tumaze no kuyumva neza twakira nabantu ku murongo wa telefone ndabizi ko muhari reka tubanze tuyumve Ibihe byiza kuri mwe mwese turi kumwe muri aka kanya. Umunsi umwe umugabo w'umumonko wahoraga mu misozi yo mu gihugu cy'Ubuhinde asenga Imana ubudatuza yageze gutya ajya ku kibuga cy'indege. Yari yambaye ikanzu ndende umubiri we wose usize byose mu birango biranga abamonko ku buryo buri wese wamubonaga yahitaga yibwira nta gushidikanya ko ari umumonko kandi amenyereye gusenga kuko ari byo baba bariyeguriye ubuzima bwabo bwose. Uyu mugabo yaraje gufata indege avuye New Delhi mu gihugu cy'Ubuhinde yerekeza i Moscow mu murwa mukuru w'igihugu cy'Uburusiya. Nuko buririra indege maze mu minota mike ba bantu batanga amabwiriza mu ndege batangira kubwira abagenzi bati ladies and gentlemen mwese mwitegure buri umwe muri mwe afunga umukandara we kuko indege igiye i Moscow igiye guhaguruka mu munota umwe wonyine. Wa mumonka we yari yicaranye n'umwana muto uri mu kigero cy'imyaka nka 15 cyangwa se 16 gutyo. Maze yerekeza amaso kuri wa mumonko nuko aramubwira ati ndakwinginze nk'umuntu uzi gusenga sengerura urugendo tugere y'amahoro kuko ndumva mfite ubwoba. Nuko wa mumonko aramwitegereza arangije mu ijwi rituje ati mwana muto mbere yuko nsenga Imana reka ngire icyo ngusaba kunkorera. Umwana ati ndabyemeye. Umumonko ati uko tureba twese hano muri aka kanya indege nihaguruka buri umwe aratangira agira ibikorwa runaka bimurangaza araba ari mu bikorwa biza kumufasha kugera iyo tujya atarambiwe muri uru rugendo. Ati mu kanya gato umupilote araza gukanda kanda biriya bibuto biba bimuri imbere maze indege ihaguruke ubundi tugende. Nitugera mu kirere hari igihe dushobora gusanga ibicu byegeranye hamwe indege ishobora kuza kugenda ititira ariko kandi ntibiri bubuze ko tuza kugera i Moscow maze indege ikava ku kibuga cyaho twese tukayivamo tugakomeza mu zindi gahunda. None se wa mwana wahunga ibyo byose biri bube urumva uruhare rwacu twe nk'abagenzi bari muri iyi ndege ari uruhe? Nuko wa mwana aramwitegereza tumva reka nkubwire wa mumonko we mbere yuko mbaza ibyo bibazo byose ndakwinginze banza usenge dore indege igiye guhaguruka. Akibivuga ako kanya umupilote batangiye gushitura ya ndege mu munota umwe gusa indege birahagurutse yerekeza ikirere. Igeze nko mu birometero 600 ivuye ku butaka wa mumonko afunga amaso atangira gusenga akora ibimenyetso bishingiye ku kwizera kwe nuko nko mu munota umwe abarabishoje. Nuko wa mwana arashyira aratuza maze batangira kuganira. Mu minota 56 bahagurutse umumonko ati mwana muto raranganye amaso mu bagenzi turi kumwe maze umbwire icyo ubona. Wa mwana afungura umukandara umwe bambara bari mu ndege nuko arahaguruka yerekeza amaso imbere hareba ku ruhande harakebuka reba bari inyuma yabo nuko arongera aricara. Arangije abwira wa mumonko ati mpereye imbere nabonye bamwe barimo baranywa amabyeri hariya ku ruhande nabonye barimo baganira bisa naho baziranye hanyuma hano inyuma yacu nabonye abaryamye basa n'abasinziriye yewe hariya ku ruhande naho nabonye hari abahugiye mu matelefone yabo donc urebye buri wese afite ibyo ahugiyemo ku giti cye. Nuko wa mumonko ati rero mwana muto uru rugendo turimo ruberamo byinshi bimwe muri byo nitwe tubihitamo ibindi nabyo ntacyo dushobora kubikoraho tubibona biza gutyo. Ati reba cyagiye tujya guhaguruka gutangira kugenda kw'indege nawe ntacyo twabikozeho ahubwo byari mu biganza by'umupilote ndetse no kuza kumanuka kwayo nitugera ku kibuga cy'indege cy'i Moscow nabyo biraza kuba biri mu biganza bye. Ati wa mwana we ntibize kugutangaza urabona turi mu kirere nuza kumva haje gutitira kw'indege kubera ikirere cyuzuye ibicu biriya nabyo ni ukuri ntacyo twabikoraho. Ati icyo dufite mu bushobozi bwacu ubu ni amahitamo y'icyo twakwerekezaho umutima wacu mu gihe tukiri muri uru rugendo ndetse twicaye no muri iyi ndege. Ati reba njye nawe twahisemo kugenda tuganira abandi bahisemo kunywa amabyeri abandi icyo babashije guhitamo ni ukumva imiziki mu mayekuteri abandi bahisemo gusinzira yewe buri wese afite ibyo yahisemo gukora nk'uko maze kubyibonera muri make ibyo buri wese arimo gukora nuko ari byo afite mu bushobozi bwo guhitamo kwe. Nuko wa mumonko akomeza kuganiriza wa mwana ati wa mwana we rero iby'indege birajya gusa neza no kubaho kwa buri wese muri twe.
Uguhaguruka kw'indege ndabigereranya no kuvuka kwacu. Kuvuka kwacu ntago byari mu bushobozi bwacu. Ntago twigeze duhitamo ababyeyi bazatubyara. Ntago twigeze duhitamo igihugu tuzavukiramo. Ntitwari dufite ubushobozi bwo guhitamo uko tugomba kuzavuka dusa kwirabura, kuba inzobe, kuba mugufi, kuba muremure ndetse n'indi miterere yacu ntago byose ari twabihisemo. Muri make gutangira ubuzima bwacu twese byari birenze ubushobozi bwacu. Hanyuma kugwa kw'indege igeze ku kibuga nabyo ndabigereranya no gupfa kwacu, nabyo ntagaritwe tubihitamo. Ibi byose birenze ubushobozi bwacu. Ati nigeze kuvuga ku bibazo indege ihura nabyo iri mu kirere. Natwe muri ubu buzima tuzahura n'ibibazo uruhuri. Bimwe tuzaba tubasha kubikemura ariko ibindi bizaba birenze ubushobozi bwacu, kuko rimwe na rimwe bizaba bitewe na situasiyo iturenze cyangwa se n'izindi mpamvu zikomeye kuturusha. Muri make ubu buzima kubutangira ndetse no kubusoza ntabwo biri mu bushobozi bwa buri umwe, ahubwo ikiri mu bushobozi bwacu ni amahitamo dushobora gukora mu gihe turi mu rugendo rw'ubuzima. Mu isi dutuyemo ariko itadufitiye impuhwe na gato, icyiza ni ugufata amahitamo meza. Amahitamo meza ni ukubaho ubuzima bwemera impinduka uko zije ariko tukarwanira impinduka nziza. Amahitamo meza ni uguhitamo ubuzima bwuzuye umunezero kabone nubwo duhura n'ibitubabaza. Amahitamo meza ni uguhitamo ubuzima bufite igisobanuro atari ukugenda nk'ugenda mu mwijima. Benshi bajya bavuga bati iyo uri mwiza kuburanga burya n'Imana, Imana iba yarakwihereye. Ariko iyo uharanira kuba mu buzima bwiza burya irya n'impano nawe uri guha Imana. Kubw'ibyo rero, kuba waba uri igitsina gabo byose ni impamvu z'uko ariko wavutse. Kwitwa umugabo ni impamvu z'imyaka uzaba ufite, naho kwitwa umugabo w'ukuri ni impamvu z'amahitamo yawe bwite. Niba ariko nawe ubyumva, igihe kirageze ngo tumenye ibyo dufite mu bushobozi bwacu. Igihe kirageze ngo dufate inshingano zo guhitamo amahitamo meza. Igihe kirageze ngo turyoherwe n'urugendo rw'ubu buzima. Iki ni cyo gihe ngo tugire uruhare mu gutuma aho twavukiye haba heza kurushaho. Iki ni cyo gihe ngo tugaragaze uruhare rwacu mu mibereho myiza y'umuryango mugari nubwo tutahisemo kuwuvukiramo. Byose bizava mu kwiyumvamo inshingano. Byose bizava mu guhitamo neza.